Shishi yakira mu bebe. Dore nari ndimo kugira narindi cyane cyagize ishari. Uri bumuhe? Shaka fungura umuyeho. Ndamubwiye ni reka mbanze nyiho nayiguriye hanyuma ubundi muheho sha. Harimo utunuza tubiri muheho kamwe. Muhese uyaburetse ndimo kumufata video. Niki ndari tugende. Ase akose bwo kugacwishe ko ari kidafashe biswi mwereke erekana biswi ariko Blank ariko bana yanjye shamumbirije prank pe iyo kiyifungura ariko bana yanjye. Reka nongere ngo usuhuze wowe ukomeje kudukurikirana umunsi ku wundi. Muri make ikinzanye aha ngaha amahitamo n'ayawe, ugomba guhitamo neza cyangwa se ugahitamo nabi bikakubaho. Icy'ingenzi ni uko wahitamo neza kugira ngo tubashe kuba twabagezaho ibintu umuntu mushaka, kuko iyo tubaye ibintu mudashaka nitwe tuba tubihomberamo. Mutwandikira comment mudusebye muvuga ati ibyo bintu ntabyo dushaka. Mu by'ukuri hano hari filime ebyiri murabizi neza. Ya filime yabanje bita Umukire w'Umumiliyoneri, wa musore bita Cedric wigize umukozi wo mu rugo kandi ari umukire, afite company ibiki byose, afite abakozi ndetse ari umukire ukomeye cyane. Mwabonye ko yindi umukozi wo mu rugo ashaka Lise, kubera ko Lise yakundaga abakene kugira ngo batangire mu buzima bwo hasi, noneho nibagirana hejuru bazabe bakundanye cyane, kubera ko uyu muntu mwashakanye ibintu murakundana cyane. No kuvuga ngo hari filime ebyiri, The Homeless n'Umukire w'Umumiliyoneri. Icyo ikinzanye hano ni ukubahitishamo kugira ngo ku itariki 12 tubashe kubaha filime yanyu mwakunze ndetse mwahisemo. Hari filime The Homeless ifite ibice 700, Umukire w'Umumiliyoneri ifite ibice 1500. Mu by'ukuri niyo mpamvu nje hanganye kubabwira ati ko Umukire w'Umumiliyoneri mwayikunze na The Homeless mukayikunda, tubaha iki kabisa, tubaha iki, mutubwire icyo mushaka kugira ngo duhite tukibaha. Muri no minsi ukumva ko ku itariki 12 nta n'icyumweru kirimo. Icyo usabwa ni ugukoraho hasi handitseho subscribe ndetse na like na comment ukatubwira icyo ushaka. Mu by'ukuri duheraho tubaha no munsi mukuru wanyu nk'uko twabibasezeranyije. Urabizi ku bunani ntabwo twari duhuze cyane, ariko turacyabazirikana nk'uko natwe tuzirikana mutegutenguha kureba ibihangano byacu. Rero hitamo nicyo kinzanye hano. Hitamo nimba ari The Homeless cyangwa se Umukire w'Umumiliyoneri, amahitamo n'ayawe. Ese waba ukeneye kumenya, ariko hari abantu basha batasobanukiwe iyi filime y'Umukire w'Umumiliyoneri. Ni ukuvuga ngo iyi filime umusore yihinduye umukozi wo mu rugo ashaka Lise, noneho nyuma Lise aje kumenya ko ari umukire amwangaho. Finali birangira babanye kubera ko ako byaciye mu bintu byinshi cyane, kubera ko Lise agira urukundo rwinshi cyane, barakundana ubu bameze neza. Rero nawuzi mbabwira ko hari ibice 500 1500 by'Umukire w'Umumiliyoneri bikeneye gusohoka. Nuko twavuga ngo twavuze ngo reka ducishemo The Homeless tubahindurire kugira ngo mutarambirwa. Kiragiye usanga filime bwa mbere yaratangiye irebwa na miliyoni, noneho bigasoza irebwa n'abantu 30,000. Ese wakibaza ati abo bantu 970 bagiye he? Ni cyagiye rero barambirwa ibintu bakabasha kubita inyuma. Rero twebwe turavangavanga. N'ubu ngubu ushobora kubona tubahinduye indi filime itari The Homeless ikazagaruka nyuma, ariko ubu ngubu amahitamo n'ayanyu. Muri filime ebyiri dufite ziri ku muyoboro wa YouTube, muhitemo nimba ari Umukire w'Umumiliyoneri cyangwa se The Homeless. Amahitamo n'ayanyu. Mu by'ukuri iyo filime yatwigishije byinshi cyane. Yatwigisha ukuntu tugomba gukunda abantu, uko umusanze akaba ari uko umukunda. Lise yigishije abakobwa ko bagomba gukunda umusore cyangwa se n'undi muntu, ako cyane cyane
abakobwa bagomba gukunda abasore batagendeye ku bintu ngo ni umukire, uwo mukunda uko umubonye nk'uko Alice nawe yakunda Cedric uko amubonye, sibyo? Rero nkababwira ngo mwitegure ku itariki 12 muzabona ibyo mushaka, sibyo? Rero ngewe banyita Kiko nk'ibisanzwe, umaze iminsi nkaba ndi producer wabo, nkaba ntunganya amashusho ndetse nkaba n'umuteguza w'izi filime. Nibyo ngibyo njye mugomba kunkundira ibyo ngibyo kandi ndabakunda cyane. Thank you so much.